Wari muvuye? Kwetuvuye. Muri anniversaire. Kwari bagenzi bahakana ko atari anniversaire mwari munsi. Arabo byatunguye nyine baje batazi ibyarizo. Ahagana ku isa 11 n'igice bishyira saa 12 z'umugoroba kuri uyu wa gatanu nibwo mu nyubako ya Downtown imwe mu maresitora ikoreramo hafatiye urubyiruko rusaga 21 bari bari mu birori byo kwizihiza isabukuru y'amavuko y'umwe muri bagenzi babo. Ubwo twahageraga bamwe mu rubyiruko rwakozwe n'isoni rukibona kamera kuko batangiye kwipfuka ibitambaro mu maso ndetse bamwe bakanahakana ko batari bari muri bino birori mu gihe bamwe muri bo babyemeza. Oya nako twari turi muri anniversaire. Bari muri mu biki? Twari twasohotse nk'incuti nyina nako na anniversaire twari turimo. Wese n'usiko gusohoka ibirori bitemeye muri iki gihe? Oya nanga ari ibirori ariko gusohokana n'incuti mugasangira narindi kumwe n'abana bane. Nuko badufashe nyine. Nawe mbwa nse mwemera ko byibura ari ikibazo? Turabizi ariko nago twari tuzikora amakosa. Ntabwo mwari muzikora amakosa? Kubera ko nago ari ikirori. Coronavirus muyizi iki? Uyizi iki coronavirus? Nyine ni indwara yandura. Kandi nyine yihuta ariko kewe nago nawe twari twaje muri anniversaire nuko bari kubivuga twe twari twasohotse tugiye gusohoka nyine badufatiyeho ibirori mwari murimo byari biteye bite nawe twe twari turi mu birori nuko njye nasohotse icyemera nuko wasohotse ariko nawe uziko bitemewe gusohoka gusohoka nyine mutari benshi nawe twe tuzwe nyine twe tuzwe itegeka ariko ari benshi wowe isomo bigwaye ntiriye isomo ntabwo tuzabyongera ntabwo muzabyongera ibirori mwari muri mwari nk'abanga ugereranyije mwari nk'abanga ntabwo mbibuka neza ikibazo cya coronavirus kukirinda mu bundi mukirinda mute tukirinda nyine twirinda akajagari kenshi n'amasaha tukirinda ko n'amasaha dufata mwari muvuye he ubundi bwo mwari muvuye Kwetuvuye. Muri anniversaire. Kwari bagenzi bahakana ko atari anniversaire mwari munsi. Arabo byatunguye nyine baje batazi ibyarizo. Mwayiteguye gute yari iyande? Yari mushiki wacu. Mwari muturutse nko muhe murenge? Bigiye bitandukanye. Ikijyanye n'ibirori muri iyi minsi y'ubwirinzi bw'icyorezo cya coronavirus ntabwo wari uzi ko bitemewe? Wari ubizi kuki wabirenzeho nkanasa ariko nyine twari twubahije amasaha tuvuga ngo turataha saa 11 turaba twagiye none ubu wewe ubutumwa wagenera urundi rubyiruko kugira ngo batazagwa mu mutego nk'uyu nyine bajye birinda nyine ibirori binahagarikwe burundu kuko nyine natwe bitugiriyeho ingaruka. Mukandahiro Hidaya umunyamabanga w'umurenge wa Nyarugenge wo mu karere ka Nyarugenge wari uri muri iki gikorwa cyo guta muri yombi runo rubyiruko ndetse na nyiri iyi resitora avuga ko abatawe muri yombi bagomba guhabwa ibihano ku buryo bibera abantu bose urugero ko bari baje ari abana benshi bari gukora umunsi mukuru bakoze reservation muri resitora yitwa Cap bazamo baza kwiyakira baza gukora ibinyuranye n'amabwiriza yo gukumira covid mu gihe turimo mwese muzi ko kimeze ku isi yose muri rusange bari abana bangahe ni abana 21 ariko barengagaho hari abadutorotse kuri ubu igikurikiyeho tugiye kubahana cyane mu buryo bwose bugaragara ko tugomba gutanga isomo haba ku rubyiruko ndetse no ku bandi banyarwanda muri rusange banyuranye n'amabwiriza ariko icyo ikibanze ubutumwa turafata imyirondoro ya buri mwana amazina ye ayo umubyeyi we naho batuye aba bana tugiye kubatwara kuri stade tuzabarekura umubyeyi wabo buri mwana umubyeyi wabo ahageze twamumuha kugira ngo atware ubwo butumwa n'abandi babonereho bumve ko guhangana na covid ni urugamba rwa buri muntu wese yakoze cyane nyiri resitora we hateganyijwe iki nyiri resitora nawe twamaze kumufata tugiye kumuca amande mu buryo bugaragara tumuhane mu buryo rwose bugaragara bera isomo abandi hanyuma noneho nabo turamukurikirana turamutwara kuri stade yitwa siwe mwana Damien icya mbere reka mbanze ngenere ubutumwa urubyiruko n'icyiciro cy'abantu baba bari mu myaka bakeneye kwishimisha cyane bakanatinya buriya ugiye kureba
kandi uyu munsi nkuko twese tugenda tubona mu bitangazamakuru abantu bafite ingorane nyinshi zo kwandura covid n'abari mu myaka y'urubyiruko n'abisumbuyeho gatoya nubwo bakunda kwibwira ko nguhitana abantu bakuru ariko mu mibare abantu 15 tumaze gutakaza harimo n'abafite imyaka itaragera ku myaka 30 ubutumwa rero twabaha nuko bagomba kwirinda covid n'icyorezo kidafite impuhwe kitareba ko umuntu ari umusore kitareba ko ari inkumi kitareba icyo ari cyo cyose gishobora kugufata kikaba cyakwambura n'ubuzima ubundi butumwa ndabuha ababyeyi turi mu bihe abanyeshuri bari mu biruhuko bitararangira kubera covid bakaba biga ubu ntibari kwiga kubera covid ababyeyi nibafata inshingano zo gukurikirana abana babo nibaza ko ubu nta mwana wabavuye iwabo ngo agende umubyeyi ataza aho yagiye niba ariko bimeze ababyeyi noneho bagize n'amahirwe yo kuba bari gutaha kare nibakurikirana uburare bw'abana babo rwose babigishe ari kwirinda covid ariko ari no kwirinda n'ibi nabyita ubuzererezi yaba uru rubyiruko rusaga 21 ndetse na nyiri iyi resitora bose bamaze gutabwa muri yombi aho bivugwa ko bagiye kubajyana kuri stade Nyamirambo kugira ngo baganirizwe ndetse n'abo bana bahamagara ababyeyi babo kugira ngo babe babashe kwihanangirizwa kugira ngo abana bareke kuzajya babatoroka Ibi bibaye kandi mu gihe n'ubusanzwe abayobozi mu nzego zitandukanye badahwema kugangurira abaturage kwirinda icyorezo cya COVID-19 birinda kurenga ku mabwiriza y'ubwirinzi bw'iki cyorezo. BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi. Ni mu gihe polisi irimo gukaza ingamba aho saa 12 nta modoka n'iyi nimwe yemerewe kujya cyangwa se kwinjira muri gare ibe yatwara umugenzi. Bitewe isoni n'agahinda mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bidahwema gusohoka bigaragaza ko ibi birori bitemewe ariko ugasanga urubyiruko rwo baraho ni nkoma amashyi ntibashaka kumva ntibabazumva ryari ariko iki kigaragaje ko nyamuneka ibi bintu twakagombye kubibona nk'ari ikintu gikomeye ntitubifate nk'imikino ibyamamare birimo basarupongo n'abandi n'abakarekezi nibo baherutse gutabwa muri yombi nabo bari Nyamirambo muri anniversaire ariko bo byari biturutse ku mafoto bashyize ku nkuta zabo cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga barafatwa bashyitabwa muri yombi bihano birafatwa ibi bije bikurikira utundi tuntu tujya tuvuga cyangwa se ibindi bivugwa by'utubari yaba uturi mu ngo yabo turi mu makaritsiye usanga twikorera mu buryo buri official umuntu akagenda akagura igitoki kimwe cyangwa se umureti wigira imwe akanywa mitsingi zirenga 5 kandi ngo tubari turafunze ni nabyo byasohotse mu byemezo by'inama y'abaminisitiri iherutse guterana ku tariki 20 n'esheshatu bishyira tariki 27 hagafatwa ingamba z'uko ingendo hagati ya Kigali no mu ntara zifunzwe utubari yabo two mu mahoteli ndetse n'utubari two mu maresitora nabyo natwo dufunzwe ariko wasubiza amaso inyuma mu kuri kw'Imana yo mu ijuru ntakabari na kamwe gafunzwe utubari twose twamaze guhinduka amaresitora ibyavuzwe wagira ngo nta kintu bibabwiye Nuru rubyiruko niyo mpamvu bona barimo kwisekera ndetse ni bamwe ntibanatinye no kusaba ko ibihano cyangwa se ingamba zifatwa zakagombye kongerwa kugira ngo tube twakwirinda iki cyorezo cya COVID-19 biteye isoni n'agahinda kuba kuva umurwayi wa mbere yaboneka hano mu gihugu cy'u Rwanda harahise hafatwa ingamba murabyibuka ko hafashwe gahunda yaguma mu rugo igihugu cyose hagenda hafungurwa ibikorwa bimwe na bimwe ariko n'ubusanzwe amabwiriza avuga ko hari bitemewe amadini n'amatorero bamwe barafungurirwa ariko bahabwa umubare ntarengwa w'abakristu bagomba kwitabira amakoraniro cyangwa se amateraniro kugeza kuri uyu munsi wa none hariho abacyumva ko ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 bureba bamwe biteye isoni n'agahinda kumva ko uzambara agapfukamunwa ari uko ugiye guca kuri polisi biteye isoni n'agahinda kumva ko kwirinda iki cyorezo ahari urimo kugirira neza umupolisi cyangwa izindi nzego z'umutekano zikureba biteye isoni n'agahinda rero kuba ufite bare cyangwa se ufite resitora reka nyite resitora wahawe uburenganzira bwo gukora uhabwa amabwiriza y'uko hagati y'umuntu n'undi agomba kuba intera ya metero
ndetse nje kubanye nka mbona ko nabira basabye ko bakagombye kuzajya bikira mu mateka we buri wese akabicyura cyangwa zakajya kubirira mu ofisi aho yakoreraga izi ngamba zakabaye zifatwa naho muri gihe ufite restaurant akishyuzwa amafaranga y'ubukode nkayo yishyuzwaga mbere ya covid imisoro ikaba igitangwa nkuko yatangwaga mbere ya covid mu gihe umubare wabo yakira ari bake niyo mpamvu urubyiruko tuzakomeza kurubona uzabona ibihumbi ijana akabizana muri yo restaurant atirikanze nakira abandi bana bagenzi banjye turohereza amabwiriza ni restaurant zayangate kandi icyari mari business akeneye amafaranga y'ubukode bw'inzu akeneye everything kugira ngo abe yabasha gutera imbere so ibi rero ndabona amazi amaze kurenga inkombe nimba tukibona abantu batabwa muri yombi polisi ikabitangaza bagakomeza gutanga amabwiriza bakavuga bati imisoko mane intera ya metero urubyiruko rwo rukavuga ruti reka twidamararire n'ubundi amashuri ntarimo gukora ntago turimo kwiga reka dushaka icyatwokipa n'ubusanzwe umujyi wa Kigali wo ibikorwa birakomeje ingendo ziri gukorwa amaresitora arafunguye turagenda dukoreremo bino birori ugasanga n'abifite n'ubusanzwe aba babera abandi urugero abifite nabo bareke gukoresha bya birori bakorera mu bipangu byabo by'ibinakorwaho ibibere urugero utubari twabamwe twabifite turi hirya no hino pe soko tutazwi turazwi ariko ugasanga tumwe muri utwo tubari ninakorwaho so iyi ni BTN TV reka ngushimire wowe wakanze subscribe wowe utarayikanda niko kanya keza kugira ngo uyikande ibitekerezo byanyu ni ingenzi kugira ngo butatujye tubishingiraho tubagezaho inkuru tubategurira. Ngirende Hiro Valence Papi uwiteka mugenga wa byose akomeze kubarinda cyawe.